rero amagambo nshaka ko tuganiraho maze iminsi ntekereza mu mutima Imana irimo yanganiriza ubwanjye ni nanone yama kugira ngo nyabagezeho ni amagambo muzi cyane ari mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 12. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 12. Reka ubwo ari kuvugamo cyane abajene, reka nsabe umujene uri kumwe nanjye hano hafi, umwe mu turi kumwe asomere n'ibyumvikana kugira ngo mwumve icyo Pawulo yashakaga kubwira uyu mujene witwa Timoteyo, ariko n'itorero ryose muri rusange, kuko uyu munsi ntabwo noneho ari abajene babwirwa gusa, ahubwo n'itorero ryose muri rusange niryo Pawulo yashakaga kubwira aya magambo. N'uyumva rero uyagira yawe, uvuge ngo ubwo ntari umusore cyangwa inkumi ntabwo aya magambo ndeba, arakureba kuko imbere y'Imana twese twabajene. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imbere y'Imana twese turabana b'Imana. Izina ry'Imana yagwa icyubahiro. Amen. Reka blessing dusomere muyumvirize ukuntu ameze. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 4 ku murongo wa 12 haravuga ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no ku kwizera no ku mutima Amen, amen. Amen. Amagambo akomeye. Umuyobozi wa gahunda we ngira ngo ntabwo ari bumyutinge, ko ndashaka kumva amen. Uyoboye gahunda abandi bonde bazikureho za ntuza zawe, ariko nibura wajya nsubiza numve ko turi kumwe. Yesu ashimwe. Amen. Ubwo rero ni amagambo yo muri urwo rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo icyo gice cya 4 umurongo wa 12. Ariko ndifuza kandi mpamanya n'umwuka wera ko aya magambo ari ayawe, ni ayawe imyaka waba ufite iyo ari yo yose, kuko na Timoteyo uyu nguyu uvuga abahanga mu byo kwandika biriya bakoze ubushakashatsi basanze nawe ubwe ashobora kuba yakabakabaga imyaka nka 40. Imyaka rero 40 ntabwo umuntu aba akiri umwana, nta nubwo aba akiri umujene cyane, ahubwo abageze mu myaka yo gukura. Ubwo rero nawe yarakuze ubwo Pawulo yamucalenjingaga cyangwa yamubwiraga amagambo yo kugira ingeso nziza mu mikorere ye, kugira ngo abo abwiza ubutumwa bwiza, abo ahamiriza Imana bamubonane ingeso nziza. Izina ry'Imana yabwa icyubahiro. Amen. Nukuvuga ngo niba Timoteyo rero yaragombaga gutanga inyigisho akazigeza ku bwoko bw'Imana, nawe ubwe yagombaga kugira uko agenda, akagira uko yifata imbere y'abamwumva, kugira ngo n'inyigisho atanga zigira agaciro imbere y'abazumva. Izina ry'Imana yabwa icyubahiro. Yagombaga rero kutagira igisitaza ashyira imbere ya bagenzi be, yagombaga gushyira imbere bagenzi be, gukunda bagenzi be. Nibyo ijambo ry'Imana ritubwira ngo ukunde Imana ariko ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ubwo rero ibyo ngibyo nibyo Timoteyo agomba kugaragaza mu buzima bwe bwa buri munsi. Imana ishimwe cyane. Amen. Birumvikana yari akiri muto, imyaka itarenga 40 ntabwo ari myinshi, ariko nanone nayo ni imyaka y'ubukure. Ubwo rero Timoteyo yagombaga gutuma inyigisho ze zitaba nka ya mvugo Bibiliya ivuga ngo gutera waraza. Bavuga ngo gutera waraza, abandi bavuga gutera waraza. Ni ukuvuga ari igihe abantu bamisha imyaka mu murima, ariko ugasanga barimo barajugunya gusa, ugasanga ibyo batera nta fato bifite. Rero nyango niho gutera waraza ni ikinyarwanda gikomeye, ariko abantu
benshi batera imyaka mu buryo budafatika, ariko Timoteyo yagombaga kwirinda ikintu nk'icyo ngicyo. Yagombaga gutuma inyigisho Pawulo yari yamuhaye zigira agaciro mu maso y'abamureba, kuko Pawulo yari yamuhaye warning nyinshi cyane, yamubwiraga ibintu byinshi, marike nyinshi, kugira ngo arinde ubuhamya bwe kandi abandi bamurebereho. Haleluya, Amen. kandi na Pawulo nawe yamutangira guhamya. Imana ishimwe cyane. Amen. Nuko ibaza ngo muri iyi minsi ya none, guhera ku bakristo bakuru, ushyiremo na pastere, ushyiremo n'abo musengana, uko Pawulo yahamirizaga Timoteyo, uyu munsi wowe uri mu rusengero rwawe ninde waguhamiriza? Imana ikugire neza. Amen. Pawulo rero yahamirizaga Timoteyo, ni nayo mpamvu yamubwiye aya magambo ageze kuri 5 dusanze muri uyu murongo wa 12. Uyu murongo wa 12 harimo amagambo nshaka ko tuvugaho ageze kuri 5, arimo za warning, arimo za remarque Pawulo yahaga Timoteyo. Pawulo rero amuha remarque, cyangwa se remarque mu Kinyarwanda rero biragoye no kubivuga mu kagira Imana. Ubwo ba metre ba mu Kinyarwanda cyane hariya baratubwira remarque ngo ni iki, warning, remarque, ibintu nk'ibyo gihe ntabwo ndi kubyumva neza mu Kinyarwanda. Menya ari ngo ni imbuzi, ariko sinzi niba ari imbuzi. Byari byose mwabyumvise ko Pawulo yamuhaga izo mbuzi, Kinyarwanda gikomeye, cyangwa se izo remarque, cyangwa se warning, kugira ngo Timoteyo agire uko agenda. Niyo mpamvu mwumvise umurongo wadusomeye yavuze ngo ntihakagire umuntu uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera mu byo uvuga. Icyo ni icya mbere. Ku ngeso zawe, icyo ni icya kabiri. Mu rukundo, icyo ni icya gatatu. Ukwizera, icyo ni icya kane. Kugira umutima uboneye, icyo ni icya gatanu. Imana ishimwe cyane. Amen. Dugarutse rero ku cya mbere ngo mu amagambo Timoteyo yagombaga kuvuga, yagombaga kuba ari amagambo asobanutse. Mu mvugo y'iki gihe nibyo dukoresha ngo amagambo asobanutse, adatera waraza, amagambo ashobora kuvugira imbere y'abantu bakumva adateye isoni, ndetse n'amagambo ashobora kuvugira mu rwongorerano. Noneho n'uwo yabwiye, ndavuga mu rwongorerano nshaka kuvuga ni hahandi hishe abantu ari nka babiri, n'uwo yabwiye muri babiri akumva si amagambo akojeje isoni. Wowe muri iyi minsi urimo urabigenza ute? Amagambo ubwira mugenzi wawe muri babiri gusa, we iyo yumvise yumva ameze ate? Timoteyo rero yagombaga kugira amagambo avugira muri public. Pawulo akamubwira ati nyabuneka amagambo yawe abe aboneye, abe amagambo meza, amagambo asobanutse. Waba uyavugiye imbere y'abantu benshi, waba uyavugiye imbere y'umuntu umwe, ni ukuvuga ko mwaba mwiherereye, kuko cyane cyane iyo abantu biherereye, babandi bazi kunegura niho bagira umwanya wo kunegura, babandi bazi kuvuga nabi niho bavuga nabi, ariko muri public ho wenda biba bakiyumanganya. Ariko ahangaha Pawulo yabwiraga Timoteyo ngo haba imbere y'abantu benshi, haba imbere y'abakeya cyangwa se umuntu umwe, uramenye ujye uvuga amagambo asobanutse, amagambo agaragaza ingeso nziza. Imana ishimwe cyane. Amen. Kandi ayo magambo wayavugira imbere y'abantu bakuru mu myaka, wayavugira imbere y'abatoya nkawe abasore, ayo magambo ntakaba amagambo akojeje isoni, amagambo ateye ipfunwe. Amagambo yagombaga kuvugira imbere y'abantu yagombaga kuba ari amagambo y'ukuri, amagambo y'umumaro,
amagambo atera imbaraga, asubiza imbaraga mu bugingo bw'abandi. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amagambo wowe urimo ubwira abantu muri iyi minsi ni amagambo ameze ate? Ese ni amagambo y'ukuri cyangwa ni ay'ibinyoma? Ni amagambo asesereza cyangwa ni amagambo ahumuriza? Ni amagambo y'umumaro cyangwa ni amagambo y'imfabusa? Ariko Bibiliya tubwira ngo abavuga amagambo y'imfabusa, ibyo ngibyo Uwiteka Imana ngo izabibabaza. Amagambo yose y'imfabusa avugirwa imbere y'Imana izayatubaza. Nyamuneka reka tujye twirinda kuvuga amagambo y'imfabusa, ahubwo tuvuga amagambo atera imbaraga, asubiza imbaraga mu bugingo bw'abandi bo tubana n'abandi dusanze hirya no hino mu kazi n'ahandi. Icyo ni icya mbere mu magambo ya Timoteyo agomba kuba ari amagambo y'ukuri, y'umumaro, atera imbaraga. Haleluya. Cyangwa mu rubyiruko bagaterana umwete wo kugira amagambo y'ukuri, ntibabeshyane, kuko ubona muri iki gihe bigezweho ari uko umuhungu abeshya umukobwa, umukobwa akabeshya umuhungu, nuko renda gukunda sheri yanjye, ibitangaza, nzaguha, habya ngo nzaguha convention. Imana itugirire neza. Abasore b'iki gihe ngo nzaguha convention, kandi ni ukuri nta nubwo agira akazu k'ibyumba bibiri ati convention ndayiguhaye. Ati rwose nguhaye vewiti kandi nta n'akagare. Ibyo rero birimo kandi noneho n'abana bacu nabo bagashuturwa n'ibitagira umumaro cyangwa n'ibitari byo, ngo rwose arankunda, ngo ubwo anyemereye convention, ubwo anyemereye vewiti, ubwo anyemereye nuko ntacyo atazampa. Noneho rero muri bwa rukundo rutagira icyo turi buze kureba hepfo gatoya, wajya kubona ukabona noneho amuhaye kabutinda, amupfinyikiye kabutinda. Sinzi iryo jambo abiki gihe baryumva. Imana itugire neza. Timoteyo rero yagomba kugira amagambo afite umumaro. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Timoteyo yagombaga kwitwara neza. Ni ukuvuga batubwiye ngo uvuga no ku ngeso zawe ukagaragaza ingeso nziza, conduct, uburyo witwara, man of life, uburyo witwara, imimerere yawe, ukagira ingeso nziza imbere y'abakureba mu buryo bwose, haba mu buryo twita uburyo bw'umwuka, haba uburyo twita uburyo bw'umubiri, ukagira imyifatire myiza. Mu Gifaransa bavuga ngo conduite. Abanyeshuri bambabarire nivugire ku banyeshuri gatoya, ejo bundi mugiye gusubira ku ishuri, ariko nyamuneka reka conduite yanyu ibe nziza, imyitwarire yanyu ibe myiza. Hari aho nageze nsanga umunyeshuri wiga muri 6e yambaye ishati yacitse ka gafuka ka hano bakunda gushyira ibumoso kariho insinye yaracagaguritse. Kandi umunyeshuri iyo mu kigo kugira ngo ugaragaze kuri umunyeshuri conduite ibe nziza, ni uko ishati yawe insinye ibigaragara. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo, iyo insinye yacitse ukagaragara ko nta insinye ufite, wabaye umucengezi. Icyo sobanura umuntu aba yacengeye, ntabwo akiri umunyeshuri. Umunyeshuri agomba kugira conduite nziza. Noneho wajya ko barongera baramubaza, ayo maboko y'iyo shati wahinnye ugiye kurwana nande? Kuko mu Kinyarwanda iyo umuntu yatangiye kugira atya agahina amashati, bigaragara ngo agiye kurwana, ngo niko Abanyarwanda cyangwa niko babibonaga kera. N'ubu niba bikiriho ntabwo mbizi. Iyo myifatire mibi yagaragaraga kera, n'ubu hari aho ikirangwa. Ariko nivugiraga ku banyeshuri. Noneho ukajya kubona ukabona imyenda yayihinnye kandi bababujije kuyihina, ukajya kubona ukabona amapantaro yarayaciye kandi amapantaro meza. Nyamuneka reka tugire conduite nziza y'abakristo. Umwana w'umukristo nagera mu kigo bamutandukanye n'udakizwa. Imana itugire neza cyane. Ku ngeso zacu rero, Timoteyo baramubwiye bati rwose, Pawulo aramubwira ati ntakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo w'icyitegererezo mu byo uvuga,
ku ngeso zawe, ku ngeso zawe, ni ukuvuga mu myifatire yawe, muri konduwite yawe, waba uri ku ishuri, waba uri mu rugo, waba uri hehe, waba ugenda mu muhanda, konduwite yawe ibe nziza cyane kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro ku bw'abakureba. Rero mwabajene mwe mumbabarire kuko nkunda urubyiruko cyane, nkunda kandi kurubwira ibyarufasha, ibyaruvana mu kaga Satani ashyiramo atwaza igitugu abantu. Satani atwaza igitugu abantu benshi, kandi noneho baba bakuze baba urubyiruko, Satani abatwaza igitugu cyane. Ariko ndasengera urubyiruko mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo haba abasore bagira ingeso nziza, abakobwa bagira ingeso nziza, ibintu byo mu isi byo kwimita, imitasiyo y'abagenda mu mwijima ntabwo ikwiriye abakristo. Ndabinginga mu izina rya Yesu kugira ngo mugire ingeso zihesha Imana icyubahiro. Turebe ngo uretse n'ibyo navuga byo ku ishuri, turebe no mu migendere yacu ya buri munsi, turi mu muhanda, turi mu biro, mwokagira Imana. Madamu eka mbivuga uwo twicaranye yigeze kumpa urwenya, ariko nitubivuga ntabwo nyirabyo ntabwo arabimenya, ariko menya atakibini nangaha. Yigeze kuba tumushyikije ku kazi ku biro byabo, noneho mbona umuntu rwose umukobwa ukuze usobanutse ukora muri UN, namwe murabyumva, noneho mbona yambaye akantu rwose kageze gato cyane, no hejuru cyane, ahubwo hejuru cyane y'amavi. Noneho ndamubaza, ariko se ngize ukuri uriya muntu yinjira mu biro byanyu akajya kwa shefu akavayo akajya, ati rwose ni kuriya turamwemera, ntabwo twagira icyo tubivugaho, ati cyane cyane ko iwacu bagendera ku bintu byitwa human rights. Human rights ni ukuvuga uburenganzira bwa muntu, ni ukuvuga ngo wambaye ubusa rwose bamurekera uburenganzira bwe, wambaye uko ashaka bamurekera uburenganzira bwe, nuko bamurekera uburenganzira bwe. Ariko ndabinginga mwa babyeyi mwe, ntimukemere ko abana bagira uburenganzira bwo kwikoza isoni ngo ni uburenganzira bwabo, ngo aha ngo ni human right. Kuko Bibiliya iratubwira ngo nutabwira umunyabyaha ko ari umunyabyaha, agapfa azize ibyaha bye, amaraso ye Imana izayakubaza. Imana itugirire neza cyane. Noneho uwo mukobwa rero ngo abakorana nawe yarababwiraga ngo ufite ngo akeza arakarata. Siko wambwiye ngo ufite akeza arakarata, ni ukuvuga ngo ufite intege nziza agomba kuzirata. Ariko kuki barata intege gusa? Wenda kuki nta muntu urata amaboko ngo avuga ati ariko wari uzi n'ikindi, mfite amaboko meza badi. Noneho ukabona umuntu ahubwo arashaka kurata intege gusa, kuki purukerezo. Ariko namwe ntabwo muri abana murabyumva impamvu abene nk'abo ngabo bashaka kurata ngo intege zawo, nyamuneka. Ariko Imana ibagirire neza cyane. Noneho ibyo ibene nk'izo ngeso zitari nziza hari ahantu zagiye zituruka hirya mu bihugu by'amahanga, ariko ndabinginga mu izina rya Yesu Kristo, reka tute kwimita cyangwa se tute kwigana ziriya ngeso zituruka mu banyamahanga, kuko hari ingeso umunyarwandakazi agomba kugira kandi agahesha umuco nyarwanda icyubahiro, agahesha Imana icyubahiro, noneho agahesha n'umukristo bwe icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yango urubyiruko iyo turimo tubiganira cyane ku by'ingeso, nkunda kubwira urubyiruko muri rusange, ariko nkabwira abana b'abakobwa nti Imana yabaremanye ubwiza rwose, turayishima cyane. Abanyarwandakazi b'abakobwa Imana yabaremye neza rwose, yabaremanye ubwiza buhambaye. Ariko ubwiza Imana yabahaye ntabwo ari ubwo gukoza isoni, ntabwo ari ubwo gutesha agaciro, ntabwo ari ubwo kukwandagaza hanze, ntabwo ari ubwo kufata uko, nyamuneka ntabwo ari ubwo gushukana, ntabwo ari ubwo kwikoza isoni. Imana itugire neza cyane. Rero Timoteyo we yarabwirwaga ngo no mu ngeso zawe ugaragare ko uri icyitegererezo cy'abizera. Yesu ashimwe. None wa musore we, reba mu ngeso zawe za buri munsi, ni urebe niba uri icyitegererezo cy'abizera. Yewe mwana w'umukobwa we, reba mu ngeso zawe za buri munsi niba uri icyitegererezo cy'abizera cyangwa se icyitegererezo cy'abandi bantu. Ntiriwe mvuga izina, ariko nawe uzi, ugasanga we witwa umukristo
cyangwa yitirirwa ubukristo ariko ingeso zawe ntabwo zigaragaza kuri icyitegererezo cy'abizera ahubwo uri icyitegererezo cy'abatizera. Imana ikugire neza cyane. Amen. Hari ikindi cya gatatu. None Timoteyo yarabwiwe na Paulo ngo uw'icyitegererezo no mu rukundo. Haleluya. Amen. Mu rukundo Imana irashaka ko tugira urukundo rwa rundi mu kigiriki bita agape. Urwo rukundo nirwo rukundo rw'Imana, nirwo abantu bakundana n'Imana. Kandi iyo umaze kugira urwo rukundo ukundana n'Imana birakorohera gukunda bagenzi bawe kuko ni vertical ni horizontal, ni vertical ni horizontal, ni mu cyongereza cyangwa ngo ni vertical ni horizontal, ibintu nk'ibyo nibyo English speaker niko muvuga. Okay, ngo niko bavuga horizontal, vertical. Nukuvuga urwo rukundo Imana irashaka ko rwiyerekezaho, noneho wamara kurugira rusobanutse ukanerekeza ku bandi. Ni ikintu gikomeye umukristo agomba kugira mu buzima bwe bwa buri munsi. Nukuvuga iki rero? Nukuvuga urwo rukundo ruva ku musaraba. Yesu ashimwe cyane. Urwo rukundo rwitwa agape ruva ku musaraba, ntabwo ruva mu myumvire y'abantu gusa, ntabwo ruva mu idini, ntabwo ruva mu muco nyarwanda, ahubwo urwo rukundo ruva ku Mana kuko ruva ku musaraba wa Yesu. Niyo mpamvu nababwira ngo vertical horizontal iyo bikoze bihita bibya musaraba wa Yesu ashimwe cyane. Umukristo rero agomba kugira urukundo rw'Imana, urukundo rw'abana b'Imana. Gukunda Imana bikaba vertical, gukunda abantu bikaba horizontal, noneho byahura bikaba umusaraba wa Yesu Kristo. Aho niho turukomora urwo rukundo. Ntabwo twarukomora ku muntu, ntabwo twarukomora ku basokuruza, ntabwo twarukomora mu idini, keretse idini rizi kuvuga ubutumwa bwiza abantu bagakizwa, ariko ubundi nta handi turukomora urwo rukundo rwitwa agape, turukomora ku musaraba. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu rero nshishikariza abakristo kugira urwo rukundo, kuko hari izindi nkundo abagiriki bakunda kuvuga ngo niba ari eros n'urundi rwitwa mu nyibutse, hari urwitwa eros n'urundi rwitwa philos. I think urwo rwitwa philos ni urukundo ngira ngo hagati y'abana n'ababyeyi. Abana bagakunda ababyeyi, ababyeyi bagakunda abana, biroroshye nk'ibyo ngibyo, kandi ngira ngo ibyo ngibyo biri normal. Rwa rundi rwa eros ni urw'igitsina gabo akunda igitsina gore. Nabyo murabizi ko ofete na byanyu navugaga ku bana bacu ngo mujye mwirinda cyane. Hari attraction iba hagati y'igitsina gore n'igitsina gabo. Ruvuga ibyo ngibyo ni uko Imana yabiremye. Iyo ushaka rero kubiproteja, iyo ushaka gukumira icyabihutaza, wirinda kugira izo nkundo zindi utari wagera muri urwo rwego rw'abakwiriye kuzigira. Izo nkundo mvuga ni izihe? Ni urwo ngurwo rwo hagati y'ababyeyi n'abana, rwa philos rwa hagati n'abana. Ni ukuvuga ngo urwo rugomba kugira hagati y'abana n'ababyeyi. Ntabwo warugira utari umubyeyi, ntabwo warugira utari umwana uri kurugira umubyeyi. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo ntabwo urwo ngurwo ari urwawe. Hagati y'umugabo n'umugore cyangwa igitsina gabo n'igitsina gore rero naho abemerewe kugira urwo rukundo ni abinjiye muri urwo rwego rwo kwinjira, rwo kwitegura kuba umugabo nyine no kuba umugore. Abandi rero baba batera baraza, baya urwo rukundo barupfusha ubusa kuko igihe cyarwo kitaragera. Imana tugirire neza cyane. Abakristo twebwe turasabwa kugira urwo rukundo rwa agape rw'abana b'Imana, tugakundana. Ngo ukwiye gukunda Imana ugakunda na bagenzi bawe, kuko hari ibintu abantu basigaye bakora ingeso mbi muri iyi minsi ya none. Noneho umuntu akajya kumukuma ngo yagukunze, abantu bakajya mu busambanyi ubwo bakundanye. Ngewe nkavuga ngo no, ntabwo bakundanye, ahubwo yamushutse aranamwanga, kuko iyo ngeso yamushyizemo nimucukurira cyangwa se nimufasirita, niba ariko navuga nimworohereza kujya muri gehinomu.
niba umuntu akorohereza kujya muri gehinomu rero wambwira ute ko agukunda? Ni ukuvuga ngo niba umuntu agusambanyije arakorohereza kujya muri gehinomu, ntabwo aba agukunda ditu, ntabwo aba agukunda. Ntibazababeshye mwa bana b'abakobwa, kandi namwe abahungu mwe namwe nuko abakobwa nibo bashuka kugira ngo mugwe mu cyaha cy'ubusambanyi, ntazakubeshye ngo aragukunda, kuko ariko korohereza kujya muri gehinomu, kujya mu muriro utazima w'iteka ryose. Imana tugire neza cyane. Reka rero tugire urukundo ruzamuka ku Mana, Imana ikaruduha rukishyira mu mitima yacu, twarangiza bikatworohera gukunda bagenzi bacu. Ibyo rero nibyo Timoteyo abwirwa ngo nyaka ube icyitegererezo cy'abizera no mu rukundo. Haleluya, Amina. noneho ntabwo ari mu rukundo gusa, ahubwo n'icya kane no mu kwizera, faith, la foi. Umuntu agomba kugira kwizera. Muri iyi minsi hari icyo Imana iri gupfa natwe. Imana iri gupfa n'abantu bayo ko hari ibindi bintu barimo bizera. Abantu barimo bizera ibintu, abantu barimo bizera abantu, aho kugira ngo bizere Imana batangiye kwizera ibintu, batangiye kwizera abantu. Imbere y'Imana rebyo n'ibigirwamana. Ababyeyi murakabyara, ajya ngo ni ukubyara muhinguye, ni ukuvuga ngo muvuye ku mirimo murakabyara, ariko muzigisha abana banyu kwizera Imana kurusha uko babizera. Kuko ngewe ndi papa w'abana banjye aba turi kumwe, ariko ejo n'ejo bundi naba ntakiriho. Birashoboka? Birashoboka. Niba bishoboka rero, nuba warigishije abana bawe kukwizera nk'aho utakiriho nabo batabaho, kazaba ari akaga, uzaba uhemukiye cyane. Banza ubigishe kwizera Imana, noneho wowe ubereke ko uri igikoresho cy'Imana imbere yabo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Icyo Imana idusaba rero ni ukwizera Imana, ntabwo ari ukwizera abantu. Muri iyi minsi navuga ngo hari icyo Imana iri gupfa natwe, nuko twafashe imbaraga zacu tuzishyira mu kwizera ibintu. Umuntu akavuga ati rwose ngewe ntafite amafaranga sinabaho, ntafite abantu bampa ibintu sinabaho. Ariko muri iki gihe cya COVID-19 ngira ngo Imana yatweretse ko bishoboka, ko umuntu ashobora no kubaho n'abantu batariho cyangwa se bapfungiranye quelque part, abantu bari batamureba, ariko Imana ikagutunga ikakubeshaho kandi ukabaho ntupfe, kandi noneho ukabaho ukabona n'uyu munsi wa none ukiri muzima. Ibyo byavuye he? Byavuye ku Mana. Iyo mpamvu iyo Mana yacu rero ariyo kwizerwa iteka ryose. Haleluya, amen. Ibyo rero nibyo Timoteyo yabwirwaga na Pawulo ngo ugomba kuba icyitegererezo no mu kwizera, kandi kwizera Imana yacu. Ndabinginga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo mugire imbaraga zo gushaka kwizera Imana. Nibyo bidukwiriye. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Noneho icya gatanu Timoteyo yarabwiwe ngo ube icyitegererezo cy'abizera no ku mutima uboneye. Haleluya, Amen. ku mutima uboneye, purity, cyangwa se mu gifaransa la pureté. Ni ukuvuga ugomba kugira umutima uboneye. Umutima rero uboneye umwana w'umuntu awukura hehe? Still awukura ku Mana, kuko nta handi hantu wawukura. Ijambo ry'Imana riraza rigatsinda umutima wawe, rikawemeza ibyaha ukabyatura. Wamara kubyatura ubwo bikava mu mutima wawe, umwuka wera akaza agatura mu mutima wawe. None yamara gutura mu mutima wawe ukaba pure, ukaba pure, ukaba umuntu wejejwe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Haleluya. Nibyo rero Timoteyo yabwirwaga ngo ugomba kugira umutima wejejwe, ugomba kugira umutima uboneye, ugomba kugira umutima ukeye. Turwane rero urugamba rwo kugira umutima ukeye, umutima uboneye, kandi rwose abantu ntibakakugore ngo bakubwire ngo dore wowe
kubera kudakurikiza izi ngesi n'izi ni ukuvuga ngo wowe rwose ntabwo uboneye. Ntabwo tubonezwa n'ingeso abantu batubwira, tubonezwa n'iby'ijambo ry'Imana ritubwira. Iyo tubikurikije nibwo tuba tuboneye, nibwo Imana itwishimira, nibwo tunezererwa, nibwo inaduha n'imigisha kubwo gukunda ijambo ryayo. Ntabwo rero ugera ingeso nziza, ntabwo waba pure, ntabwo waba pire, ntabwo waba uboneye kubera ko ugendera ku mategeko y'abana b'abantu. No, harimo amadini menshi ajya avuga ngo rwose ngo nutubahiriza iki ntabwo uzajya mu ijuru, nutubahiriza iyi mihango ntabwo uzajya mu ijuru, rwose nutubahiriza, nutagira gutya, nudakora ibi ntabwo uzajya mu ijuru. No, Bibiliya reka ngo ahubwo abazarijyamo ni abamaze kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. Abamwizeye bose yabahaye ubushobozi bwo kuba abana bande, abana b'Imana. Imana itugire neza cyane. Ubwo rero duharanire kugira ubuhamya bwiza imbere y'abandi iyo batureba. Ndashoje mbabwira ngo mu magambo yawe, yaba muri public yaba muri private, ugira amagambo asobanutse, amagambo afitiye abandi umumaro. Kire yawe uharanire kugira imeze neza, imyifatire imeze neza mu rukundo rwawe. Reka urukundo rwawe rube urukundo rwa abagabo n'abagore cyangwa igitsina gabo n'igitsina gore. Urekere abo bageze mu by'Imana yabemereye kubamo. Ibyo utarabigeramo rero si ibyawe. urimo ni ukurya katagabuye. Ndavuga cyane cyane kuri bya bindi abahungu n'abakobwa bita inkundo. Ni ukurya katagabuye, ni ukurya iwacu bavuga ngo ni imikucu, bya bijumba bidahiye. Iyo umukobwa n'umuhungu bahuye bagasambana baba bariye imikucu, baba bariye akatagabuye. Ariko hagati y'abagabo n'abagore barimo banyumva rwose, Imana ijye ibaha umugisha, mujye mubinezererwa kuko Imana yabaha uburenganzira busesuye bwo kuba abagabo n'abagore. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nta mategeko abihana, ibyo ni uburenganzira bwanyu nk'abubatsi ingo. Ariko ku rubyiruko muba murya katagabuye, kandi iyo uriye katagabuye urakaruka. Uko niko kuri. Ubwo rero muzareke murya kagabuye. Imana ibagiriye neza cyane. Mukite urukundo y'urukundo. Kandi noneho mu kwizera twizere Imana. Imana yacu tuyizere ko niyo kwizerwa. Reka abantu tubafate nk'abantu bafite umumaro ariko nk'ibikoresho by'Imana, ariko twizere Imana. None cyanyuma rero aricyo cyitwa kwera. Reka tugire ingeso zo kwera. Reka noneho twere mu ngeso zacu. Aho uri mu kazi kawe, mu biro byawe, urwana urugamba rwo kwera. Aho uri mu muhanda ugenda, ugaragare nk'uwera, nk'umukristo. Imana ibagirire neza. Numvaga rero ayo magambo yo mu rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 12 ariyo magambo twaganiraho. Kandi noneho nk'uko nababwiye, Paulo arahamiriza Timoteyo. Ndifuza ko noneho wowe, ubwo Paulo atariho uguhamiriza kuko ntakiriho, ariko Imana iguhamirize. Haleluya. Timoteyo yahamirije Paulo mu rwa mbere rw'Abikorintho igice cya 16. Reka bahadusomere niho dusoreza. Mu rwandiko rwa mbere rw'Abikorintho igice cya 16 n'uwa 11 bahadusomere. Urwandiko rwa mbere igice cya 16 umurongo wa 10 n'uwa 11 ariho badusomera, ariho dusoreza. Mbere ku kuntu Timoteyo yahamirijwe na Paulo, ariko ndinginga mu izina rya Yesu kugira ngo wowe mu mibereho yawe ya buri munsi Imana iguhamirize nk'uko Paulo yahamirizaga Timoteyo. Badusomere. Reka dusome urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Timoteyo igice cya 16 umurongo wa 10. Aravuga ngo niba Timoteyo azaza muzamwemere kugira ngo abane namwe adatinya, kuko akora umurimo w'umwami wacu nkanjye. Kuko akora umurimo w'umwami wacu nkanjye. Ni ukuvuga ngo Paulo yari yiyiziwe nk'umukristo, yari yiyizi nk'ukora umurimo w'Imana, ariko arangije aravuga ngo kuko na Timoteyo akora umwana nkanjye. Ni ukuvuga ngo Imana mbabarire,
imana yari ikwiye kundeba nka pasiteri Jene ikavuga ngo ndamuhamiriza akakora umurimo w'Imana, akora umurimo wanjye nkamunezererwa. ni ukuvuga ngo wowe rero ndakwingingira mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo Imana iguhamirize kuyikorera umurimo, kudatera waraza, kudapfusha ubusa, k'igihe cyawe utagipfusha ubusa, kugikoreshereza Imana neza, kandi Imana ibibonye kunezererwa. Haleluya. Amen. Paulo yahamirije Timoteyo, ariko nge ndifuza ko Imana ari iguhamiriza uyu munsi wa none. Imana ikugire neza. Wasohoze iyo mirongo ngo nuko ntihazagire umuhinyura, ahubwo mumuherekeze mumusezerere amahoro, kugira ngo nsange kuko mutegereza ko azazana na bene data. Amen. Ntihakagire umuhinyura. Ubuhamya bwe burasobanutse, ntihakagire umuhinyura. Niko Paulo yahamirizaga Timoteyo. Wowe uyu munsi Imana iraguhamiriza ite? Irakubona nk'umunyangeso zimwe zite? Imana ikugire neza, ikwiteho. Ibyo bintu uko ari bitanu ubitekerezaho. Mu magambo yawe umeze ute? Mu ngeso zawe umeze ute? Mu rukundo rwawe umeze ute? mu kwizera kwawe umeze ute? mu kwera kwawe umeze ute? Imana igufashe kandi kugirire neza. Reka nsoze mvuga ngo uyu murongo wa 13 wo muri cya gice twavugaga cy'urwa mbere rw'Abikore n'igice cya 16 umurongo wa 13 ngo mube maso. Haleluya. Amen. Mube maso, mukomerere mu byo mwizeye, abagabo mwikomeze. Haleluya. Ibyo mukora byose mubikorere, bikorana urukundo. Imana ibahe umugisha. Dusenga Imana. Amen. Uwiteka mwa Imana yacu, turagushimye, turaguhimbaje. Uri Imana igira neza, Imana idukunda kandi twitaho, Imana iduha ijambo ryawe kugira ngo tubeho neza. Mwami Imana yacu, reka tugire urukundo rukwerekeyeho, naho dushoboze kugira urukundo gukunda bagenzi bacu. Kandi mwa Imana yacu, ujye uturinda amagambo tuvuga kugira ngo abe amagambo meza ahesha abandi umugisha, afitiye umumaro abandi, abo tubana ndetse n'abakure yacu bose. Kandi Uwiteka mwa Imana yacu, uduhe kwera mu mitima yacu, uduhe Mwami kugendana nawe, uduhe gukora ibikwiriye. Mwami Imana yacu, ndingingira buri wese kugira ngo ingeso ze zibe ingeso nziza kandi zibe ingeso ziguhesha icyubahiro. Kandi Mwami Imana yacu, reka urukundo rwawe rukwire muri buri wese, rugendane na buri wese. Kandi Mwami Imana yacu, imirimo yacu ibe Mwami imirimo myiza atari gutera waraza. Icyubahiro cyawe gikomeze kuganza muri twe none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen. Pastor arakoze.